is coming. Look on the sky. Oh yeah, yeah, yeah. Look on the sky. Jesus is coming. Look on the sky. Yeah, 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 yeah. Look on the sky. Oh yeah. Look on the sky. Yeah, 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 yeah. Look on the sky. Mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu, intambara y'Uburusiya na Ukraine izagukira mu Burayi bwose. Emmanuel Macron yahanuye ko iyi si yacu igiye guhura n'inzara n'ibyorezo bikomeye cyane. Muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu hagiye kubaho inzara itarigeze kubaho kuva isi yaremwa, hagomba no kubaho kugwa k'ubukungu. Joe Biden na Papa Francis muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu bagiye gushyiraho ifaranga rimwe n'idini rimwe, bashyireho n'ubuyobozi bumwe bugomba gutegeka isi yose, maze bakureho igitambo gihoraho cy'Uwiteka, bakureho isabato, isabato y'umunsi wa karindwi, bashyireho ikizira cy'umurimbuzi, icy'icyumweru, umunsi wo gusenga ikigirwamana cy'izuba. Icyo gihe bazaba bikongereje uburakari, amahanga menshi cyane azajya aruhuka ku cyumweru. Ku cyumweru bisobanuye ku wa mbere w'iminsi irindwi. Utaruhutse ku cyumweru azicwa akurwe mu bye. Jesus is coming. Look on the sky. Oh yeah, yeah, yeah. Look on the sky. Jesus is coming. Look on the sky. Yeah, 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 yeah. Look on the sky. Oh yeah. Look on the sky. Yeah, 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 yeah. Look on the sky. Icyo gihe Uwiteka azaba ari ku bicu arimo kumanuka, hazabaho ibihe bikomeye cyane hano kuri iyi si yacu, kubera ko ubutinganyi muri iyo minsi buziyongera. Abagabo bazajya babatera intanga nabo babyare nk'abadamu. Icyo gihe azaba ari ikizira gikomeye cyane, bazaba bikongereje uburakari bw'Uwiteka. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane, Bill Gates yahanuye yuko hagomba kubaho icyorezo gikomeye cyane kitigeze kubaho kuva isi yaremwa. Iki cyorezo kizaba kiruta COVID. Iki cyorezo kizica abantu benshi cyane batuye isi. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu, abantu bazapfa ari benshi cyane, isi abatuye isi bazagabanyuka. Muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu, Papa Francis azigana kugaruka kwa Yesu Kristo, azaba ari ibihe bikomeye cyane. Papa azigana kugaruka kwa Yesu Kristo, yigana ukuntu Yesu azagaruka. Ariko Yesu yaravuze ati nimumwumvira mu butayu ntimuzajyeyo. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatandatu, ibyago birindwi bizisuka ku isi. Ibyago birindwi dusanga mu byahishuwe bizagwira iyi si yacu itangira irimbuke. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na karindwi, Yesu azahita agaruka yima ingoma y'imyaka igihumbi. Jesus is coming.